Nk'uko twabibonye mu ntangiriro z'iki cyigisho cy'ubuvanganzo, twabonye ko mu Rwanda rwo hambere hari hariho ibyiciro by'intiti z'u Rwanda, kandi twabonye ko ibyo byiciro byari bitatu. Twamaze kuvuga ku byivugo, twongera tuvuga ku bisigo. Uyu mwanya tugiye kuvuga ku kindi cyiciro cya gatatu, aricyo kigize amazina y'inka. Rero abisi b'amazina y'inka, ari naryo zina ryabo, bari bashinzwe kwita inka amazina, maze bigatuma bafatwa ko ari intiti ariko zishinzwe ibyo kwita amazina y'inka. Aba bari bafite icyo benda gutambutsa cyaze kurusha abahimbyi b'ibyivugo hamwe n'abasizi b'ibisigo, kubera ko ababo biremeye ubuhanga bwabo bwite badafite icyo bashingiraho cy'ukuri, ntacyo bendeyeho. Rero abisi b'amazina y'inka bahanganze igitekerezo cyo gutuma inka ziba abarwanyi, maze zikarema ingamba cyangwa se intambara, maze zikagaba ibitero, maze zikarata ibigwi byazo n'ibindi byose nk'aho zakabaye zifite ubwenge. Niyo mpamvu amazina y'inka bayita ibyivugo by'inka, kuko tuzi ko ibyivugo byarataga ubutwari. Rero niyo mpamvu amazina y'inka nazo, amazina y'inka nayo arata ubwiza n'ubutwari, n'ubutwari bw'inyambo. Niyo mpamvu bavuga ngo ni ibyivugo by'inka. Mu Rwanda rwo hambere inka yari ifite agaciro gakomeye cyane, ikaba n'ikimenyetso cy'ubukire. Inka y'icyo gihe twayigereranya n'ifaranga ry'ubu ngubu. Inka yari izingiro ry'ubukire cyangwa se ipfundo ry'ubukire n'ubuhake. Iyo wakwaga maze ugacyura igihe, ukaba ucyuye igihe cyangwa se ukaba urangije amasezerano, bakugororeraga inka, bakavuga ko ucyuye umunyafu cyangwa se bakavuga ko ucyuye ubuhange, kubera ko wabaga ugabanye kwa sobuja bwa mbere. Ubuhake bwari bushingiye ku nka, bwahambiraga umugaragu kuri sebuja, ugasanga barabaye nk'akaremo n'umuse, cyangwa se bakaba bafitanye urukundo nk'urw'ishami n'igiti nyine. Hanyuma umugaragu akitwa umuntu wa sebuja, akamwiharira igihe cyose, amushima, akamuhaka. Uwafataga nabi abagaragu yarabigayigwaga, ndetse uwabaga afite abagaragu yagombaga kubagoboka bari mu byago. Umugaragu na sebuja bagiranaga ubumwe ariko bushingiye ku nka, bombi babaga ari inshuti magara. Iyo ubwo bumwe bwabo bwazagamo agatotsi ku mugaragaro, sebuja yaramunyagaga. Iyo byabaga bikomotse kuri sebuja, umugaragu yamwihimuragaho, akamwihimuraho, maze akamwimura cyangwa se akamuvaho, akigira ahandi, akajya gushaka ubuhake ahandi. Bisobanuye ngo ni ugukeza abandi. Uwabaga yabaye intwari ku rugamba yagororerwaga inka, maze iyo nka bakayita inka y'ubumanzi. Ndetse uwabaye ikigwari we bamucaga inka y'ikiro, bakavuga ko iyo nka ari inka y'imirindi, kuko yahunze urugamba agasiga bagenzi be. Inka rero yungaga inshuti, kuko wahemukiraga mugenzi we yacibwaga inka y'ikiro. Inka yahuzaga imiryango, igahuza inshuti, kuko abahanaga inka babaga babaye inshuti zikomeye, inshuti magara. Inka rero bayikwaga umugeni. Uwabaga adafite inka yo gukwa yajyaga gutenda kwa sebukwe, agakora imirimo izatuma agira agaciro. Noneho iyo nka kugira ngo ayibone, kuko ntayo afite, agakora imirimo izahura n'agaciro kayo k'inkwano, kugira ngo umukobwa yakunze azamwegukane.
Iyo umusore yabaga yaraye arongoye, bamubyukirizaga inka zikamukamirwa. Umwana wabaga yapfushije se cyangwa sekuru, akaba amushyingura, bamuhaga inka, maze iyo nka ikitwa inkuracyobo. Naho uwashyinguraga nyina cyangwa nyirakuru, mu mihango yo kwera no kwirabura, bajyaga ku kibumbiro, maze bagaha amata abana watabarutse. Muri make, mu ndamukanyo z'Abanyarwanda, bashingiraga ku kwifurizanya gutunga inka. Baravugaga bati, gira inka n'abana, cyangwa se amashyo, undi agasubiza ati, amashyongore. Rero inka yari ishingiro ry'amasaha mu Rwanda rwo hambere. Twaravuga yuko bavugaga bati, inka zivuye mu rugo, cyangwa se inka zivuye mu rugo. Ubwo habaga ari mu masaha moya, inka zikamwa bikaba mu masaha moya na 15. Inka ziri ku nama cyangwa se zigiye kurisha, habaga ari mu masaha moya n'igice. Inka zahutse ni mu masaha mbiri. Inyana zahutse ubwo ni mu masaha mbiri n'iminota 10. Inyana zitaha habaga ari mu masaha 4. Mu mashoka ni mu masaha 7. Mu makuka ni mu masaha 8. Inyana zisubiriswa habaga ari mu masaha 9. Inka zihinduye ni mu masaha 10. Inyana zitaha ni mu masaha 11. Inka zitaha habaga ari saa 12 n'igice. Inka zikamwa ni mu masaha moya y'ijoro. Rero twavuga yuko ibi ari byo byafatiweho mu guhanga cyangwa se kurema inganzo y'amazina y'inka, nako havutse ubuvanganzo bushingiye ku nka. Rero nta munyarwanda ushobora kwibagiza ko mu by'Abanyarwanda bafatiragaho bagena ibihe by'umunsi, inka yari ifitemo uruhare runini nk'uko tumaze kubibona. Uwagendera kuri ibi ngibi byose byavuzwe ntiyatangazwa no kubona haravutse ubuvanganzo bufatiye ku nka. Rero ibyo byagiye bigaragarira mu ndirimbo zaririmbwaga, harimo Amahamba. Amahamba ni indirimbo zaririmbwaga n'abashumba bacyoye inka. Izo ndirimbo na n'uyu munsi zirazwi mu Rwanda hose. Hari indirimbo baririmbaga zitwa Amahamba cyangwa se amabanga, mabanga cyangwa se amahindura. Izo zikaba ari indirimbo abashumba baririmbaga inka zirisha cyangwa se zitaha, cyangwa se bakaziririmba batarazikata inkoni ngo ziboneze zitahe. Hari indirimbo baririmbiraga mu nzira, barakazita ngo ni inzira. Ni indirimbo zaririmbirwaga inka mu gihe zabaga zigana amabuga cyangwa se ibibumbiro. Hari indama zari indirimbo baririmbaga mu gihe inka zabaga zibyagiye ahantu bazishoye amabuga cyangwa se ibibugazi. Izo ndirimbo hari ubwo zaririmbwaga mu minsi mikuru bamurika inka, icyo gihe abagore n'abakobwa bagahimbaza izo ndirimbo baziha amashyi. Hari ibyo bitaga ibyisigo. Ibyisigo ni indirimbo zo mu gihe cyo kudahira, basingizaga amazi ahiye hamwe n'inka zabaga zayashotse. Habagaho n'imyama cyangwa se imyoma, zikaba ari indirimbo zaririmbwaga mu gihe cy'impeshyi inka zigisha cyangwa se zigana ahari ubwatsi. Bityo rero twavuga ngo amazina y'inka yagereranywa n'ibyivugo by'inka. Inka z'inyambo zatangiye cyangwa se batangiye kuzirata cyane mu mivugo kuva kera, ariko imihimbire y'amazina y'inka yo yaje kwamamara ku ngoma ya Yuhi Gahindiro ahagana mu mwaka w'1808. Kuva icyo gihe nibwo abahanga mu byo kwita inka, abisi, batangiye kurebera inka mu bwenge, maze bakaziremesha ingamba. Inka baziremyemo imitwe bakayirwanisha,
buri mutwe wabaga ubangikanye n'umutwe w'ingabo, kandi umutwe w'ingabo wabaga ufite izina ryawo bwite. Ibyo byatumaga inka yose yaba iy'umuntu atunze muri uwo mutwe iba iyo mu mutwe w'inka ubangikanye n'uwo mutwe w'ingabo. Reka dutangengero. Hari umutwe w'ingabo witwaga Uruyange, wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Ingeyo. Abashakamba bakaba babangikanye n'umutwe w'inka witwa Umuhozi. Hakabaho umutwe w'ingabo witwa Imvejuru, ukaba ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Inka Buzima. Hari umutwe w'ingabo witwa Inzirabwoba, wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Indirikirwa. Hakabaho umutwe witwa Bakemba, umutwe w'ingabo none ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Imisugi. Hari kandi Indirira, zabaga zibangikanye n'umutwe w'inka witwa Inyangamuteyi. Hari umutwe witwa Bakwiye, wabaga ubangikanye n'amahame. Hakaba umutwe w'ingabo witwa Batanguha, wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Mpahwe. Hari umutwe w'ingabo witwa Ndushabandi, nyine wari witiranwa n'umutwe w'inka wabo nawo witwa Ndushabandi. Hari Impamakwica, Impamakwica wari umutwe w'ingabo ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Ingaju z'Igaseke. Hari Abasharangabo, Abasharangabo ni umutwe w'ingabo wari ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Ibitare by'Inyarubuye. Hari n'umutwe w'ingabo witwa Intaganzwa, wabaga ubangikanye n'Uruyenzi. Hakabaho Abasharangabo bari babangikanye n'Ibitare. Hari hariho kandi izibangikanye n'umutwe w'abashumba bazo. Bikavuga ko bene abo ngabo batahuruzwaga mu bitero, ahubwo bo babazwaga imirimo yerekeje abashumba gusa. Aho twafatanye ingero, umutwe w'ingabo witwa Abanyansanga. Abanyansanga wari umutwe w'ingabo wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka. Nanone hakabaho umutwe w'ingabo witwaga Bakaraza, wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Imirishyo, waremwe ku ngoma ya Ruganzu Bwimba. Naho uriya wa mbere w'insanga waremwe ku ngoma ya Gihanga. Abarizwa ni umutwe w'ingabo wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Ibirayi, waremwe ku ngoma ya Cyilima Rukwe. Hakabaho n'Abadaheranwa. Abadaheranwa ni umutwe w'ingabo wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka witwa Inshyazirema. Hakabaho n'umutwe w'ingabo witwa Abadaheranwa, wabaga ubangikanye n'inka i Rwanda, waremwe ku ngoma ya Ruganzu Ndori. Rero imitwe y'inka yari ifite umuhango wo korora inyambo. Buri mutwe w'inka wororwagamo inyambo wabaga ufite inka z'inkuku. Ayo mashyo yabaga yarororewe cyangwa se yabaga yararemewe umutware w'ingabo y'icyiciro kindi kigaragara muri uyu mutwe. Imitwe y'inka yari ifite umuhango wo korora inyambo. Buri mutwe w'inka wororwagamo inyambo kandi ukaba ufite inka z'inkuku. Ayo mashyo yabaga yarororewe cyangwa se yararemewe umutware w'ingabo cy'icyiciro kindi kigaragara muri uyu mutwe. Habagamo nanone amashyo y'abakomeye bo muri uwo mutwe w'ingabo, nayo akaba ari icyiciro cya kabiri cyo muri uwo mutwe w'inka. Icyiciro cya gatatu cyari kigizwe n'inka zitwaga imbata, ni ukuvuga inka zitunzwe n'aboroheje bo muri uwo mutwe w'ingabo. Ibi bishatse kuvuga ko buri mutwe wabaga ufite ibyiciro bitatu by'inka, ari byo amashyo y'inka yaremwe n'umutware w'ingabo, amwe ari inkuku andi ari inyambo. Hakabaho n'amashyo y'abakomeye, abakomeye bavugwa bari abatunzi bo muri uwo mutwe w'ingabo runaka. Noneho hakabaho n'inka z'imbata, arizo inka za rubanda zo muri uwo mutwe w'ingabo. Izo nka zari z'umuntu yabaga yarihahiye ku giti cye, bazitaga kandi inka z'ibiti. Muri izi nka zose muri ibi byiciro uko ari bitatu, izo umwisi yitaga amazina ni inyambo gusa, naho inka z'inguku zo zahimbirwaga ibindi byitwa amahamba, amajuri, umuyengayengo n'ibindi. Twakwibaza tuti, ese izo nyambo bazirimagamo bate ibice by'amarwanizi cyangwa se ubushyamirane
kugira ngo bashobore kuziremesha intambara n'abandi twise ngo ni ingamba. Ubundi baziremagamo ibice by'amarwanize bashingiye ku nkomoko yazo yibanze zikije kuremwamo ubushyo runaka. Ibyo bikitwa kurema mo inka amarwanize, ibice by'amarwanize. Reka noneho turebe imirwanire y'inka. Umwisi yahaye inka amacumu abiri, ari byo kuvuga ngo ni amahembe yayo, kubera ko amacumu atwaranwa ingabo, habaga n'ubwo zihabwa ingabo. Icyo zitashoboraga gutwara ni imiheto. Muri izo ntambara ntabwo inka ubwazo zarwanaga n'izindi nka, ahubwo umwisi yagereranyaga ubwiza bwazo. Bakavuga ko imwe iruta indi, haba umubyimba, amahembe, indesho, umukamo n'ibindi, hanyuma bigahiniraho. Ubwo rero abo inka zateraga amacumu yazo ni abashumba b'inka. Inka z'inyambo zo mu bwoko bw'ibihogo zikayatera abo mu bwoko bw'amaganju, ziyatera abo mu bwoko bw'ibihogo. Ni ukuvuga ngo nk'uko tubibonye amacumu y'inka twabonye yuko ari amahembe yayo zayateraga rero abashumba. Wenda tukavuga tuti inka z'inyambo zo mu bwoko bw'ibihogo zayateye abo mu bwoko bw'amagaju, noneho ahubwo mu bwoko inka zo mu bwoko bw'amagaju zikayatera abo mu bwoko bw'ibihogo. Noneho reka turebe itandukaniro ry'ibihogo n'amagaju. Ubundi iyo tuvuze imitwe y'inka, twavuga ngo iyo ubwo yajaga kuremwa babanzaga kurema ubushyo bw'ibanze bumwe, maze umutware w'ingabo nshya, ubwo ni ingabo zabaga ziherutse kuremwa, agahabwa ubushyo akabwita izina bwite. Niba yise ubwo bushyo umuhozi, iryo zina rikaba ribaye iry'uwo mutware w'inka burundu, zikaba zibaye izina ry'uwo mutwe w'inka burundu. Igihe wumvise rero bavuga ngo ingeyo cyangwa se inka buzima, inkondera, umuhozi, ni ukuvuga ko ari izina ry'ubushyo bwa mbere na mbere, maze rikaba iry'ubushyo, maze rikaba iry'inka zose akaramata, zose zikitwa zityo. Ubushyo bw'ibanze rero habaga iyo buremwa butowe mu Rwanda, hakaba n'ubwo buremwa butowe mu minyago yavuye mu ndorwa cyangwa se mu nkore. Niba zitowe mu Rwanda bazitaga ibihogo, naho izitowe mu minyago y'abahima bakazita amagaju. Ni ukuvuga ngo ibihogo ni inka zabaga zitowe mu Rwanda, naho izivuye mu minyago bakazita amagaju. Mu gihe rero twumvise bavuga ngo ibihogo cyangwa se amagaju mu mazina y'inka, ntabwo baba bashaka kuvuga ko ari amabara yazo, ahubwo bizaba bikugaragariza cyangwa se bikurangira inkomoko y'izo nka. Ni ukuvuga ngo ni byo bazaba bashaka kuvuga. Bazaba bashatse kuvuga ko izatoye mu Rwanda ari ibihogo, cyangwa se izatoye mu minyago ko ari amagaju. Urugero, hari umuhozi, nk'uko twabibonye umutwe w'inka witwa umuhozi, ni inka zatowe ariko zivuye mu magaju, ni ukuvuga ngo ni inka zavuye mu minyago. Ingeyo byo ni inka zatowe zivuye mu zo mu Rwanda, niyo mpamvu bazitaga ibihogo. Inka buzima ni amagaju, ingaju z'igiseke ni amagaju nazo. Muri izo nka zose nimo horerwaga inyambo. Nanone kandi umwisi yitaga izina inyambo gusa, mu gihe abisi barwanishaga ibihogo n'amagaju. Reka turebe ku mitegekere y'inyambo. Habagaho abashinzwe ubuzima bwite bw'inka z'inyambo, abo bitwaga abategeka b'inyambo. Aba bategeka bari bagizwe n'inzego eshanu, arizo umwami, umutware w'ingabo, umutware w'inyambo, umutahira n'umurenzamasa. Muri aba ngaba umwisi
yagiraga abo yitirira cyangwa se yatezaga inyambo, ariko hari abo yirindaga kwitirira aribo umwami n'umutware w'ingabo, yirindaga kugira icyo bavugaho mu mazina y'inka. Kwitirira se ni iki? Kwitirira bishatse kuvuga gupfobya, kuvuga undi muntu mu magambo amuhinyura cyangwa se amugabanyiriza icyubahiro. Rero ibyo kwitirira umutware w'ingabo byadutse ku ngoma ya Kigeli wa kane Rwabugiri, aho umwisi w'igihangange witwaga Bikongero bya Murema yitiriye abatware b'ingabo, ndetse no ku ngoma ya Mutara wa kabiri Rwogera. Uretse umwami n'umutware w'ingabo, abandi bo mu nzego eshatu zisigaye bari bantu twakwibaza ngo mbese bari bantu ki kandi bari bashinzwe iki? Icya mbere, umutware w'inyambo yari umutegetsi washyirwagaho kugira ngo agenge inyambo zose zo muri uwo mutwe w'inka. Ubwo uyu umutegetsi cyangwa se ubwo butegetsi, iyo uyu mutegetsi yabaga atanze cyangwa se apfuye, ubutegetsi bwe yaburagaga umwana we, bakagenda basimburana mu bisekuruza byabo byose. Umutware w'ingabo we yashoboraga kunyagwa, ariko umutware w'inyambo we ntabwo yanyagwaga. Yari ashinzwe guhora yorora inyambo, akagenda azongera mu ibangurira ry'inkuku ku mfi z'inyambo. Bwari ubumenyi umuryango ushinzwe ku ngoma zose. Naho Mutahira yari umuntu w'umunyacyubahiro, baremeraga ubusho bw'inyambo akaburagira, bukazarinda busaza. Guha umuntu ubusho ngo aburagire byitwaga kumuziturira, aribyo bivuga ngo kuziturira inyana mu kiraro bakazimuha, bakanabyita kumuha inkoni, inkoni y'ubushumba. Inka zo muri ubwo bushyo zamaraga kuba amabuguma, umutware w'inyambo akazimucyurira ngo zibize bwite cyangwa se azicyure mu rugo rwe. Iyo yamaraga kuzicyurirwa, nawe yazihaga abashaka bakazikenura, bakamugwatiriza, zabyara akazabishyura umukarago umukangara wayo wazo. Rero umutahira wabaga yacuriwe ubusho bw'inyambo, inka ze bwite zahindukaga imirindi y'inyambo. Ibyo bikaba bivuze ko yabaga yinjiye burundu mu mategeko y'abashumba b'inyambo, akazaja aturwa inyana yo kugwiza ubusho baremye. Noneho umutahira yabaga umushumba burundu, hakazaca imyaka bakazongera kumuremera ubusho bw'inyambo, yaba ari we cyangwa se umwe wo mu bahungu be. Noneho umurenzamase yari umuntu ukuka amase akayarenza inkike y'urugo, ni ukuvuga ngo uyu ni umwungeri washyirwagaho n'umutahira, akaragira inka mu izina rye, akazikenura mu iragirwa ryazo, akazicira icyarire n'ibindi nk'ibyo. Rero umwisi yabaga agiye kwita inyambo, yazitezaga umutware w'inyambo, umutahira n'umurenzamase, ariko yagombaga kuba azi neza imiterere y'amagaju n'iyo mu bihogo. Niyo bagiye kwita ibihogo, wenda urugero ni nko mu Ngeyo, akaba azi yuko ataza guteza abanyenyambo bo mu wundi mutwe w'ibihogo. Nuvuga ngo ntabwo yagombaga kwitirira abo ngabo. Ubwo rero yagombaga kuziteza abo mu mitwe y'amagaju bonyine. Niba ahuze cyangwa se atabisobanukiwe, akabisobanya mu gihe atangiye intambara, ubwoko ari byo kuvuga ngo kurwanisha abafitanye isano cyangwa se kubatera gusubiranamo, ibyo byerekanaga ko uwo mwisi ari umuswa, ko yisutse mu byo twita amazina y'inka atabizi, kandi ko atazi umuzi n'umuhamuro. Reka twibaze ku myororerwe y'inyambo. Twamaze kuvuga ku by'imirindi y'inyambo, ko uwigeze kuzicyurirwa yagombaga gutorerwa inyana zigashyirwa mu bushyo bw'inyambo buremwe. Ubwo bikaba byumvikanisha ko izo nyana batoraga batyo zabaga ari inkuku. Izo rero nizo zakorwagamo inyambo,
ubwo busho bw'inyambo bwashoboraga kubamo inyambo nyakuri 30 ariko zigashirwamo nanone inkuku zenda kungana neza. Mu gihe cy'ibirori rero nibwo harobanuwaga inyambo. Mu by'ukuri inkuku zari zifite umumaro munini mu buryo bubiri kandi bukomeye. Icya mbere zarabyaraga, hanyuma abashumba baziragiye cyangwa se abarenze amase bakazihabwaho intizo bakazaja bazinywa amata. Ndetse iyo uwo mwisi yamaraga kwita inyambo bamutizaga imbyeyi muri zo, bakamuha imbyeyi muri zo nkuku akayitaha niwe akazayigarura yamaze guteka. Byari igihembo cye cy'agateganyo kugeza igihe azaba arangije. Noneho akazagira imwe agororerwa nk'igihembo cya burundu muri zo nkuku. Izo nkuku bazibanguriraga ku mfizi y'inyambo, maze ku bwabazi bwa mbere zikabyara inka nziza zitari inkuku rwose. Ariko ntabwo zabaga ari inyambo, ahubwo zitwaga ibigarama. Hanyuma babangurira ibigarama ku mvizi y'inyambo, ubwo bwabazi bwa kabiri bukaba ku rwego bitaga inkerakibumbiro. Bakongera bakabangurira inkerakibumbiro ku mvizi y'inyambo, maze ubwo bwabazi bwa gatatu bukaba inyambo zituzuye neza zo mu rwego bitaga imirizo. Izi nazo bazibanguriraga ku mfizi y'inyambo. Noneho ubwo bwabazi bw'imperuka bw'impera bukaba inyambo zuzuye neza. Incamake yabyo ni ukuvuga ngo inkuku bayibanguriraga ku mfizi y'inyambo ikabyara ibigarama, ibigarama bakabibangura ku mfizi y'inyambo bikabyara inkerakibumbiro, inkerakibumbiro bakayibangura ku mfizi y'inyambo ikabyara imirizo, imirizo bakayibangura ku mfizi y'inyambo ikabyara ingegene. Ingegene rero nizo zari inyambo zuzuye neza, zabaga ari inyambo zifite umubyimba muremure. Ubu bumenyi umuntu yakwibaza uko bwari buteye, ariko mu by'ukuri bwari buteye mu buryo bubiri. Bwa mbere ni uburyo bwo kubangurira inka z'inkuku ku mvi z'inyambo. Uburyo bwa kabiri bwari uburyo bwo kubangurira inyambo z'ingegene ku mfizi y'inkuku zikabyara ingegene. Nonehe ibaze, mbese bamenyaga bate ko inyambo yuzuye? Inyambo yagombaga kuba ari inka ifite umubyimba muremure kandi munini. Nyamara umuntu yakwibaza icyatumaga bazikunda maze bakazimunika mu birori. Ukuvukira rimwe k'ubusho bw'inyambo z'ingegene. Ubusho bw'inyambo bwabaga bwaravukiye rimwe. Aha niho umwisi yatumirwaga kwita ubusho bw'inyambo umaze kubyara uburizo. Ubusho bw'inyambo ubusho bw'inyambo bwabyariraga rimwe kandi nabwo bwabaga bwaravukiye rimwe. Nuva ngo ubusho bw'inyambo bwabaga bwarabyariye rimwe, ubusho bw'inyambo bwabaga bwaravukiye rimwe ndetse nabwo ubwabwo bukabyarira rimwe. Ubwo kuvukira rimwe twakwibaza ngo mbese byo byagendaga bite? Ko byagendaga ni uku nguku. Amashashi y'inyambo z'ingegene yararindaga, ariko ntibahere ko babangurira n'imwe muri zo, ahubwo bakazihorera bakazireka zikarinduka. Aho bashakiye ko zibangurirwa bakazishora ku iriba rihiye cyangwa se ku mariba ahiye. Iriba rihiye ni iriba ry'amazi y'urwunyunyu rukaze. Inka yabaga iryuhiweho yahitaga ihodoka. Guhodoka nibyo kuvuga ngo kugira icyokere mu mubiri, bikayitera ubuzinukwe bw'amazi y'amariba ahiye. Mu gihe iyo nka ikifitemo ubuhodoke, ubuhodoke ni ukumva yifitemo ubushake bwo kubona imfizi, uwayishoraga ayo mazi ahiye
hanyuma ikayanga ahubwo ikishakira amazi asanzwe y'umugezi kugira ngo ihoshe icyo cyokere yiyumvamo. Icyokere nicyo cyayiteraga umurindo. Bavugaga ko iriba rihiye ritera ubuhodoki cyangwa se rihodora, kuko inka zirinyoyeho zahodokaga. Ubuhodoke bwamaraga iminsi myinshi ndetse bikageza no ku kwezi cyangwa se amezi abiri. Iriba ryarushaga ayandi kuba rihiye, baribwirwaga n'iminsi rihodora. Inka buhiye kuri iryo riba rero, niba yakamwaga amata ikaba imaze gukuka ku iriba rihiye, yagiraga iyayumo. Iyayumo bisobanura ngo ni ukumira amata, igakamwa duke cyane. Nyamara uko ubutoke bwagendaga buyigabanukamo, yagendaga yangishira. Kwangishira bikaba bivuga kugenda yongera umukamo, bikageza aho irenza urugero yari isanganywe mbere itarashorwa kuri rya riba rihiye. Kwangishira si iby'amazi ahiye gusa, ahubwo n'iyo inka zabaga zirishije uruhira cyangwa se igisigati cyangwa ubwatsi bwinshi bwiza, nabwo zarangishiraga. Iyo rero ibyo guhotoka byabaga birangiye, ubushyo bwose bwuhiwe y'amazi ahiye bwarindiraga icyarimwe, ubwo bakazibangurira icyarimwe, bibyo bikazatuma zibyarira rimwe, maze inyana zazo zikaremwa zinganya amavuko. Aho amariba ahiye yari aherereye, ku ngoma ya Yuhi Gahindiro, ubwo yari atuye Murinja ho mu Kinyaga, ubu ni mu ntara y'Amajyaruguru, ni mu ntara y'Amajyepfo. Bagiye impaka z'amariba ahiye n'amariba atambukije ayandi gushya. Abo mu mahugu ateganye bamenyaga amariba bashobora kuhiraho cyangwa se gushoraho, ariko ntibatekereze ko hari ayandi, ntibanamenye uko ameze. Gahindiro Yuhi wa kane Gahindiro yaje gutumiza amakoro y'amazi y'amariba igihugu cyose. Ayo makoro amaze kugera i Murinja, bafukura ibibumbiro cyangwa se bacukura ibibumbiro inyuma yo ku karubanda. Ku karubanda ni umuharuro w'ibwami, aho buri muntu yashoboraga kwigendera uko ashatse ntihagire umwakura. Ubwo bari bamaze gusogongeza inka kuri ayo mazi yo muri ibyo bibumbiro byose, barazahuye bazahura ubwatsi kugira ngo zigende guhangaza. Igihe cy'amashoka kigeze, bongera kuzahura, bongera kuzuhira kuri bya bibumbiro, ariko barazireka kugira ngo zihitiremo. Inka zose iyo zabaga zigiye gushoka kuri ayo mazi, zahitaga zisibanira cyangwa se zirwanira amazi yo mu rushya rwa Nyamirango, iriba ryo mu Bwishi. Inka zibuze amazi aho hombi, zigasanga ayo mu iriba rya Mupfu ryo mu Bunyambiriri. Izibuze umwanya aho ngaho, zikanywa ku iriba ry'amazi akomoka mu iriba rya Ngugu, ubu ni mu Mutara. Izibuze umwanya kuri ayo mariba yombi yose, zikanga kuja ku yandi, ahubwo zikagaruka zikaja kurwanira umwanya kuri ya yandi atatu twavuze. Ubwo ni iriba rya Rusha rwa Nyamirango, iriba rya Mupfu ryo mu Bunyambiriri, n'iriba rya Ngugu hagari ryo mu Mutara. Uko niko inka zaciye urubanza ko iriba rya Rusha rwa Nyamirango riruta yose hagati aho Mupfu na Ngugu. Reka turebe itandukaniro ry'amariba ahiye n'adahiye. Iriba rihiye ryitwa imbuga cyangwa se ibuga, naho iriba ridahiye bapfa kuhiraho, ryitwaga urwoyo. Amariba ahiye barayahagurukiraga bagakora urugendo ruraza nzira ndetse n'iminsi ibiri. Urwo rugendo rwuhira kure babyitaga kurekera.
abajyanye izo nka bakitwa abarekezi. Niba ari urugendo ruraye ijoro rimwe, bashoboraga gusiga inyana maze zikarara ukubiri na za nyina. Ibyo bikitwa kurariragwa. Habaga ubwo inka ishika nijoro ikajya gushaka iyayo, maze ibyo bikitwa guhomora. Amariba ahiye yari afite n'akandi kamaro. Yavuraga inka intwara zimwe na zimwe, maze izamenyerejwe ayo mazi, iyo zayaburaga zarwaraga indwara yo gusogobwa, inka zuhiwe mu mpeshi zikazabyara mu itumba, nibwo zabonaga ubwatsi bwinshi kuko habaga ari mu gihe cy'imvura. Iyo habaga hari inka yabyaye mu gihe cy'impeshi, mu minsi ya mbere ntiyakamwaga, bayiragiraga ubwatsi bw'inkome, cyangwa se ni ubwatsi bw'inkome, ni ubwatsi bubonetse bwose. Ibyo rero byateraga indwara ya muhekenyi. Niyo mpamvu aborozi b'icyo gihe batabanguriraga inka zabo mu gihe kizahurirana n'uko zabyara mu iki, cyangwa se mu gihe cy'impeshyi. Habagaho itegeko ryo kweza amariba. Ibyo bigakorwa mu gihe imvura y'itumba yabaga ivuye hasi mu kwezi kwa Kamena. Kweza amariba bivuga kuyavanamo amazi yose, kuko imvura iba yarayoboyemo imivu ikazana nk'imyanda. Bavanagamo amazi yose iba, bakarisukura maze bakabona kuryuhiramo. Bavuga ko iriba ritejejwe mu gihe itumba rivuye hasi byateraga intwara ya muhekenyi mu nka. Rero umurimo wo kweza no gufukura amariba wari ushinzwe abafite inka bose kandi bonyine. Umuntu wabaga yanze kubijamo ibyo kweza amariba, bamukomaga cyangwa se bamwangiraga gushora kuri iryo riba, ntiyagombaga kuryuhiraho. Iriba riteze ryitwaga umugwira, n'amazi yaryo arimo umwanda akitwa umugwira. Iriba rihiye ryitwaga ibuga cyangwa se imbuga, naho iridahiye rikitwa ugoyo. Gahunda mu kuhira inka. Kera habagaho amariba yategekwaga n'abatware. Abo batware babaga barayagabanye, ku buryo abaje kuhira inka zabo kuri ayo mariba babanzaga kubatura amakoro. Ariko amariba menshi ntiyagiraga abatware b'ibuga. Habanzaga kuhira umuntu watanze abandi, maze bagakurikirana uko bagiye bahamusanga. Uwajyaga gufata amazi yazindukaga kare kare cyane, akarema igicaniro ku iriba, bwamara gucya akadahira. Umwanya wa buri muntu wo kuhira witwaga umurambi. Habaga ubwo haje umuntu w'ikinyamaboko cyangwa se ufite ingufu gusumbya abandi, agashaka guhuguza abandi umurambi wabo, maze bakarwana. Uko kurwanira amazi byitwaga gukomata, ari byo bivuga inkomati. Nibyo bivaho izina ryitwa inkomati. Noneho wakwibaza imiterere y'amazina n'ubwiza bwayo. Imiterere y'amazina n'ubwiza bwayo. Iyo ubusho bw'inyambo bwabaga bwabyaye ku nshuro ya mbere, ari byo kuvuga kubyara uburiza, umutahira yatumiraga umwisi yishakiye mu bazi b'abahanga, umwisi akaza akitegereza, ubundi z'ingenzi muri zo akazita. Izina rihaye rikitwa inshutso. Iyo yabaga arangije kwita izina ry'inshutso, yahabwaga inka y'intizo agataha. Iyo nka yari iyo kumukamirwa, yamara guteka akazayisubizayo. Mu myitwarire y'amazina y'inka, inshutso ni igisingizo cy'inyambo zose zibyaye inshuro imwe gusa, kandi zikaba zibyaye ubwa mbere. Icyo gisingizo kikaba gifite nibura imikarago 15. Iyo zabyaraga ku nshuro ya kabiri, umutahira yongeraga gutumirwa, maze umutahira yongeraga gutumira wa mwisi ngo agire icyo yongera kuri ya nshutso, maze akaza akareba ya yindi y'indatwa akayita muri izo mpeta akayisingiza.
Muri icyo gihe inshutso yahindukaga impamagazo kuko ariyo yaheragaho hamagara yandatwa maze umwisi agashyiraho andi magambo yo gusingiza ariko akazagenda yisubiramo muri iryo zina. Ayo magambo yabaga ari igisingizo cya kabiri maze bakayita imbakanizi. Ibindi bisingizo byakurikiragaho byitwaga imivugo kuko hari ubwo zabaga zishobora kongera kubyara. Hakaba n'ubwo zimwe muri zo zihagararira aho ngaho. Igisingizo cya nyuma cy'iryo zina ari cyo giheruka iryo zina bacyitaga umusibo iyo umwisi yabaga asingiza yandatwa yonyine cyangwa se icyo gice kikitwa imivunano mu gihe umwisi yabaga asingiza ishyo ryose. Ibango cyangwa se umukarago, ibango rigenda rigaruka mu izina ry'inka kandi mu izina ryose baryitaga imbakanizi y'umuzingi. Muri make twavuga ko inyambo zibyaye uburiza umwisi azihishuso zabyara ubuheta akaziha izina ry'umuzingi. Rero iyo tuvuze izina ry'umuzingi ni izina ry'inka y'inyambo zibyaye ubuheta rikubiyemo ibice byose bikurikira inshutso. Muri iryo zina ubusho bw'inyambo bubyaye ubuheta bwabaga bumaze guhama inka zitagikura maze iyi ndatwa muri zo ikaba yarigaragaje. Umutahira agatumira wa mwisi wazihaye inshutso bakamwereka ya nka y'indatwa muri zo akayizinga. Kuzinga ni ukwita izina rirerire rigabanyijemo ibika. Umwisi rero yafataga ibango ry'imperuka rya ya nshutso akaba ari ryo agira ibango rya mbere igice gikurikira iyo nshutso. Ibyo bivuze ko igice cya kabiri cy'iryo zina nta nteruro yacyo bwite cyagiraga. Igice cya gatatu nicyo gitangira gifite interuro yacyo bwite. Ibango rya nyuma rya ya nshutso ryagumyaga kuba indunduro y'ibice byose. Rero iyo wumvise rigarutse uhita umenya ko igice kimwe kirangiye. Iryo bango rero niryo ryitwa imbakanizi y'umuzingi. Niryo ryerekana umwe bw'ibyo bice byose kwa rezina risingiza inka zose. Imbakanizi y'umuzingi yerekana ubumwe ishyo ryose ryabaga rifitanye. Umwisi ntiyagombaga gukoresha mu izina rimwe umusibo n'umuvunano byombi icyarimwe. Umusibo twabonye ko ni ibisingizo bicucitse bivuga ya ndatwa yonyine mu izina ry'inka, mu izina ry'inka rimwe. Naho imivunano kandi reka tuvuge ko kuvuna cyangwa se kuvunana bishatse kuvuga gutabarana cyangwa se kurengerana. Rero imivunano niyo yakorwaga inka zose z'ubwo bushyo zahitaga zihabwa ibisingizo ku murongo ariko hagaheruka iyi ndatwa kuko ariyo isezerera. Reka turebe ubuhanga bw'umwisi. Rero twavuga ngo umwisi ashobora gukoresha ubuhanga bwe akora intondeko ipimye, injyana y'isubirajwi n'isubirajambo, amagambo yabugenewe, imibangikanyo n'imizimizo n'ingaruzo. Ingaruzo ni amagambo asingiza. Twabonye ko amagambo asingiza mu gisigo yitwa indezi. Ariko amazina y'inka ho ntabwo tuvuga ngo ni indezi, ahubwo tuvuga ingaruzo. Hari inzira ebyiri abisi b'abahanga bakoreshaga kugira ngo batugaragarize ubugenge bw'imyitire yabo. Ubwa mbere bakoreshaga amagambo areshya apimye kimwe akagenda agusha hamwe bikamera nko gucuranga. Icya kabiri bakoreshaga amagambo atagusha hamwe atareshya ariko avugitse ku buryo burangaza, noneho amaze akibagiza ababyumva ugakeka ko nawe ukaba wagira ngo nawe urahibereye. Ikindi habaga ubwo abikoze byombi cyangwa se hakaba ubwo abivanze. Injyana rero ni inganzo mu mazina y'inka. Injyana mu nganzo y'amazina y'inka yabaga ishingiye ku ipima rigendera ku kabangutso. Akabangutso ni akamenyetso
kameze nga V, akamenyetso kameze nga V. Ibyo bikaba bivuze imikoreshereze y'ubutinde bw'inyajwi bushingira ku butinde n'ububanguke bw'ijwi cyangwa se umugemo. Ibyo bikaba bivuze ko akabangutse tso kamwe kabakaga gahwanye n'inyajwi imwe, noneho ibanguka cyangwa se inyajwi inimbitse itinda ikagira utubangutso tubiri. Abasesenguye amazina y'inka babyitondeye basanze hari amazina y'inka agizwe n'imikarago ifite utubangutso, abandi ubundi akabangutso bakita kabishuro cyangwa se akabishuro bakakita kabangutso. Ubwo rero abasesenguye amazina y'inka babyitondeye basanze hari amazina y'inka agizwe n'imikarago ifite utubangutso 9, 10 cyangwa se 12. Rero akabangutso bamwe bakita kabishuro nk'uko twabibonye. Reka turebe izina ry'inka ya Rumonyi. Bitewe n'ubuhanga bwabo, umuntu witwa Nkibiki, witwa Ndangamira n'uwitwa Bikongero bagiye barema injyana, noneho bigatuma bagira injyana zabo bihariye zikaba zitwa hakurikijwe amazina yabo. Hari injyana ya Bi, ubwo ni injyana yaremwe na Bikongero. Ni injyana yabaga igizwe n'utubeshuro cyangwa se utubangutso 12. Naho injyana ya Nki bishatse kuvuga ngo ni injyana ya Nkibiki, yabaga igizwe n'utubeshuro cyangwa se utubangutso 10. Naho injyana ya Nda ni injyana yaremwe na Ndangamira, yabaga igizwe n'utubeshuro cyangwa se utubangutso 9. None wakwibaza uti ese bapimye bate amagambo? Reka dufate urugero turusesengure. Inka ya Rumonyi, inka ya Rumonyi, reka tuvuge umukarago uvuga ngo utagwabiza iminega, inkuba zesa mu bihogo, rwa mugabo nyirigira, imbi zisanganizwa ingoma, ni umugabo w'i Ruyumba ikisesura imbibi. Ahangaha iyo turebye dusanga buri bango cyangwa se buri murongo ufite utubeshuro 9. Wabikora nk'uko ubibona ku ishusho, ni uku nguko biteye. Iri zina ry'inka ya Rumonyi rigizwe n'injyana y'utubeshuro 9. Ni injyana ipimye, umwisi wayihimbye Indangamira ya Muyoboke. Iryo zina yaryise inka yo mu busho bw'inyambo zo mu mutwe w'inka witwa Umuhozi. Umuhozi ni umutwe w'inka z'inyambo wari ubangikanye n'umutwe w'ingabo witwaga Abashakamba. Uyu mutwe w'inka wayoborwaga na Ntambuhwe. Uwo mutwe wari ugizwe n'amashyo menshi, muri yo harimo isho ryitwaga Ingeri, ari nazo zayoborwaga na Ntambuhwe. Uyu mutwe rero niwo warimo inka y'intatwa, ari nayo yari y'umwe mu ngabo witwaga Rumonyi, niyo yiswe inka ya Rumonyi. Iri zina rigizwe n'amabango 828. Umutahira w'ubwo bushyo yitwaga Nyamurinda wa Bivunyi, hari ku ngoma ya Rwabugiri. Ku ngoma ya Kigeli wa kane Rwabugiri mu mwaka w'igihumbi 784, ubushyo Umuhozi bwariho. Mu birori rero byari byatunganijwe mbere y'igitero cy'Ubutembo, inka ya Rumonyi niyo yabaye mu ndatwa bari baringanije ngo zirare mu ngombe inzu y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri. Iyo nzu niyo yari yarayemo. Icyo gihe Ingeri arizo zabarizwagamo inka ya Rumonyi zishwe n'umuze wiswe Ruhaha, kuko inka zishwe no gukorora. Rero impakanyi y'umuzinge mu izina ry'inka ya Rumonyi iboneka ku mpera ya buri muvugo. Ni ukuvuga ibango rya 36, irya 90, iry'ijana 23, iry'ijana 57, irya 211, irya 303, irya 364 n'irya 390. Iryo bango riravuga ngo ingoro y'umwogabyano. Umwisi akoresha ingaruzo mu izina ry'inka ya Rumonyi. Inganzo ni amagambo asingiza rero cyangwa se atakinga. Ayo magambo aboneka ku mukarago wa mbere kugeza wa 35. Iyi mikarago ni nayo igize inshutso mu izina ry'inka ya Rumonyi.
Umusizi kandi akoresha igereranya, aho afata ibintu runaka akabigereranya n'ibindi. Urugero ni umukarago wa munani cyangwa se ibango rya munani. Izina ry'inka iryo ari ryo ryose riba rigizwe n'ibice bine. Cya mbere y'ibyaye uburiza twarabibonye, ni inshutso yabyara ubuheta, ikaba yanshutse igahinduka impamagazo, maze icyo gice gikurikiyeho kigahita cyitwa impamagazo nyine. Hanyuma ibango ryayo rya nyuma rikaba interuro y'igice cya kabiri, agiye guheraho yongera kuri yanshutse, icyo gice cyitwa impakanizi. Naho igice cya gatatu mu izina ry'inka ni imivugo umwisi yongeragaho, kandi buri muvugo ukagira ibango uheruka rigenda rigarukamo, maze iryo bango bakaryita impakanizi y'umuzingi, bakaryita impakanizi. Mu izina ry'inka ya rumonyi, impakanizi y'umuzinge ni ingoro y'umwogabyano. Naho igice cya kane mu izina ry'inka nicyo giheruka izina ry'inka, gishobora kuba umusibo. Dusoza iki kiganiro twavuga ko inka mu Rwanda rwo hambere zajaga mu myiyereko cyane cyane inyambo. Rero inka zaherekezaga umwami n'abatware mu mitambagiro, ndetse twavuga ko atari no mu Rwanda honyine bakunze inka, kuko nko mu Buhinde inka bayigize ikigirwamana, ndetse n'Abaromani cyangwa se Abaroma baririmba inka mu bisigo byabo. Rero tugarutse mu Rwanda twavuga ko inka zari zifite uko baziterura amazina bahereye ku ruhu rwazo. Habaga izo bita ibihogo, ibitare n'isine, yashoboraga kuba ari isine koko cyangwa se ari umukara, igaju, ubugondo, zikaba ari inka zifite ibara ry'umweru n'ibihogo, naho ikibamba akaba ari umukara n'ibyeru binini, mu gihe umusengo, urwirungu, uruvuzo, urusa, ari ukuvuga ngo ni ubugufi gusa, ni ukuvuga ngo ni urusa rujya gusa n'igaju. Noneho tukagira n'inziga n'inyamanya n'andi mabara. Rero Abanyarwanda bashoboraga guha amazina inka bafatiye ku buryo ziteze amahembe. Mu gihe wenda nk'urugero tukavuga ngo inkoko, akaba nta mahembe zifite. Kandi n'uyu munsi inka zidafite amahembe bazita inkoko. Ingorore akaba ari amahembe agororotse. Urukoro akaba ari amahembe areba imbere. Naho umuhino na minuriye inyuma ariko mato. Inkondogoro akaba ari amahembe yenda guhura ariko ntabe maremare cyane. Urukomane akaba ari amahembe abusanye. Ikigarama akaba ari amahembe agaramye ataminuriye inyuma. Naho ikibinda cyangwa se urushara akaba ari amahembe aminuriye inyuma kandi manini. Intenderi cyangwa se indegarege akaba ari inkoko zifite uduhembe duto dutendera. Rero inka mu Rwanda yari ifite imihango, imigenzo n'imiziririzo. Tutabitinzeho, iyo usanze umushumba cyangwa se undi muntu akama, hari imvugo yihariye bakoresha basukiranya mu kiganiro cyabo. Umushumba ahereza shebuja inkoni, shebuja ati cyura amashyo, umugaragu ati cyurirwa amagana. Umushumba ahereza shebuja injishi, akavuga ati akira injishi, shebuja ati uzuza, umushumba ati uzurizwa. Umushumba yakirira shebuja amata ati akira amata, shebuja ati irakamwa nk'umwana. Ibi byakorwaga na buri wese wakiriye amata. Ni ukuvuga rero ngo twavuga yuko ibi ngibi bifatiye mu gitabo cyanditswe na nyakwigendera Musenyeri Aloyizi Bigirumwami. Wabikenera yazareba muri icyo gitabo cyitwa ngo imihango n'imigenzo n'imiziririzo mu Rwanda, Diyosezi de Nyundo, 4e edisiyo. Reka tugarukire aha ngaha tuvuga yuko ukore gusubiramo kugira ngo ubashe kubyumva neza. Aya yari amazina y'inka twabagezagaho ngaho, mukurikire kandi tubifurije kuyumva no kuyasobanukirwa neza kugira ngo buri muntu wese amenye umuco wacu, haba mu Rwanda rwa kera ndetse no mu Rwanda rw'iki gihe.
ndabashimiye, Imana ibahe umugisha.